Nyaruguru ni kamwe mu turere 8 tugize intara y'Amajyepfo. Akarere kagizwe n'imisozi miremire yiganjemo ubuso buteweho amashyamba ndetse n'ubuhinzi butandukanye burimo ubw'icyayi ari nacyo gihingwa ngengabukungu kiganje cyane muri aka karere. Ni akarere kagizwe n'ibice by'icyaro aho umubare munini w'abagatuye usanga wiganje mu buhinzi n'ubworozi. By'umwihariko ubuhinzi bwihariye 82% n'ibice 4% by'ibikorwa bikorerwa muri aka karere. Ni akarere gashyize imbere intego yo kugera ku iterambere, kandi ibikorwa by'iterambere birimo ibikorwa remezo nk'imihanda, amazi, umuriro, amashuri n'amavuriro bigenda byiyongera umunsi ku wundi mu bice bitandukanye by'aka karere. Muri rusange iterambere aka karere kamaze kugeraho mu myaka 25 ishize rirafatika ndetse rigaragarira mu bikorwa n'impinduka mu mibereho y'abagatuye, abagore n'abagabo. Uruhare rw'abafatanyabikorwa muri uru rugendo narwo ni runini. Uruhare rw'abafatanyabikorwa bacu ni uruhare runini cyane, kuko ugiye kubireba mu buzima bwose bw'akarere. Ibikorwa byose dukora tuba twabyumvikanyeho, haba guhera mu igenamigambi ry'ibikorwa, mu kubishyira mu bikorwa ndetse no kugenzura ko bishyirwa mu bikorwa neza uko twabyemeje. Rero navuga ko uruhare rwabo ni ntasimburwa, kandi buriya bagiye badufasha cyane cyane mu bijyanye no guhindura imyumvire y'abagabo ndetse n'abagore, kubongerera ubushobozi ku buryo ubona ko turi mu nzira nziza. Izi mpinduka mu iterambere n'imibereho y'abatuye aka karere zagize uruhare rukomeye mu gushimangira ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye bw'abagore n'abagabo, hagamijwe kubaka ubushobozi bw'abagize umuryango ndetse no guhindura imyumvire ishingiye ku muco, bityo biha amahirwe angana abagize umuryango kugira uruhare mu iterambere ryawo. Kimwe mu bikorwa twakoze harimo gutanga ziriya nka, navuga ngo cyafashije umuryango cyane. Barahinga bakeza, mwabibonye imyaka bafite, mwabonye amatungo barakama, imirire rero yabaye myiza bituma n'umuryango wumvikana. Hagiye habaho n'ibindi byagiye bikurikira izo nka, twasuye amabiyogaze mwayabonye. Buriya ni uburyo buruhura umuntu kubera uwo mwanya ugenda uboneka bari no mu matsinda barizigamye. Mbere batarayiduha n'ubu itandukaniro rirahari. Ntabwo twabonaga amata yo kunywa ngo duhe n'abana. Ubu mu bigaragara abana baranywa, noneho tugasagurira n'isoko. Kandi n'ibisigazwa byayo tubibyaza ifumbire, twafumbira aho dufumbiye naho hakera hagatanga umusaruro. Twebwe ryaratworohereje cyane. Njya mu mirimo yo ku gasozi, hagenda nkacuruza ka mitiyu, nkatanga amandazi ku muhanda, nzi ko inkoniriwe nkabikora nta mpungenge, kuko mba nzi yuko mba naregeye n'igihe inkono yanjye iri buhire. Ubwo rero biyogazi yamfashije mu buryo bw'iterambere no mu mirimo yo mu rugo iramfasha. Mbere byaragoraga kurya, ugasanga turiye nijoro gusa, kandi nibyo guteka bihari, ariko ubu ngubu dushyira kuri biyogazi ukabona nta kibazo. Nanone iyo tuvuye nko mu kazi, nawe akaba ari mu mirimo itandukanye yo mu rugo, ndamufasha nanjye ngateka. Ubona nka programu tuvuge ijyanye no guherekeza ingo zibana mu makimbirane, ni programu ikora muri diyoseze yose, aho dufite ingo tumaze gucusa zigera muri 400 n'izindi ngo 600 turimo guherekeza ubu ngubu. Tukagira n'uburyo dukoresha twise ingo z'icyitegererezo, izo ngo tukazishyira aha tukazizana zigafasha za ngo noneho zifitanye amakimbirane mu rwego rwo kuziherekeza. Ubona rero ihohoterwa mu ngo ubona ko ryagiye rigabanuka. Hari abantu baserera buri munsi, induru zikavuga buri munsi, ariko komisiyo y'ubutabera n'amahoro twarahuye twigisha uburyo tugomba kubana neza, iby'uburinganire twe tubizi ariko ntitwabikoraga. Twahombye byinshi kubera amafaranga nabonaga, nayijyanira mu nzoga, abana bakaburara, ntitugure n'iryo tungo, ariko nabiviriyemo. Ibintu byose byagiye ahabona, dutangira mituweli igihe nta n'udutanga gutanga mituweli. Impinduka rero z'ibikorwa bya Caritas muri kano kari ka Nyaruguru zigaragara n'ubundi mu nkingi eshatu za Caritas mu bijyanye n'iterambere. Ubu ndabaga mu bijyanye n'iterambere bagiye dufasha imiryango cyane cyane
tukayifasha kwiteza imbere biciye mu matsinda kwizigama no kugurizanya aho twagiye tubahuza n'ibigo by'ishoramari bya Mirenge Sako none bakagufata inguzanyo zibafasha mu kwinjira mu mishinga ibyara inyungu arabacuruza ibintu bitandukanye bakanjira no mu bintu by'ubworozi ibyo ryo byahinduye imibereho y'aba y'imiryango nyarwanda cyane cyane hano muri Nyaruguru kuko usanga noneho n'umugore agira uruhare mu iterambere ry'umuryango n'abagabo ukasanga bishimiye abadamu wabo ko nabo basigaye bagira uruhare mu iterambere ry'umuryango urugo haje umutekano rwose n'amahoro mu gihe giye nabwiraga umugabo tese ntasabune dufite nta munyu nta bishyimbo ibintu byose akavata ariko asubwa ibyo bintu byose ni nge nzabishaka genyine we nta kintu wakora ubwo rokari tansi maze kudushyira hamwe tukajya mu matsinda tukizigama tukagurizanya nabashije kugenda nguza ayo mafaranga nkajya ncuruza ayo masaka ubwo urumva iyo mbonye ho nk'ibihumbi bibiri cyangwa bitatu ibyo bihunda mu bwati dora amafaranga nabonye dukora iki ikidahari tukakijyaho inama tukagishaka kikaboneka tujya gutangira twahereye ku biro bibiri cyifari n'ibyo twakoraga turatuntu tw'udukarito urabona aho tugeze rwose turakora nkaba nashishikariza abandi bagore yuko bakwitinyuka ibyo bakora ntibabiheze mu cyaro cyangwa ngo bumve ko nta kintu bakora kuko aho tugiye hose abajyana muratwigisha mu nama z'abaturage mu migoroba y'ababyeyi kandi bakagana amatsinda bakizigama bakagurizanya mu kurushaho guha abagore n'abagabo amahirwe angana abafatanyabikorwa bafashe ingamba zitandukanye zirimo gushyiraho amarerero afasha abagore bafite abana kubasha gukora imirimo yabo ndetse bitanga amahirwe n'umwanya wo gukora ibindi bikorwa by'iterambere twabitekerejeho rero dushyiraho ECD cyangwa amarerero twubatse amarerero abiri aho irerero rimwe rifite abana bagera kuri 40 irindi rikaba rifite abana bagera kuri 30 ibyo byaradufashije cyane cyane byafashije nabo babyeyi wa mubyeyi ibiro byabona cyangwa se umusaruro yabonaga ku munsi wari yongereye bityo iyo byiyongereye cyangwa se umusaruro wiyongereye kuri uwo mubyeyi bituma n'amafaranga abona ku munsi yiyongera mbere nacyuraga nk'ibiro 600 ku kwezi ariko ubu tone siganye sarura kwezi ubu rero no mu rugo ubu ngubu umuntu yiteje imbere akaba yanasarura akagura n'icyo kibwana cy'ingurube kuryo nyine nakenda ukaba ubuno n'isabune twatekereje kuba twafatanya n'akarere mu mihigo ibiba bafite tukubaka amarerero y'incuke mu gihe umwana yaje kwirerero umubyeyi abona umwanya wo kujya gukora ibindi bintu bya muteza imbere wasangaga umugabo yibwira ko ari umutware ari chef w'urugo agomba kwicara umugore agakora ibintu byose aho irerero rigereye hano mu byukuri umugabo afata umwana akamwoza si igitangaza ntikizira umugabo gushakira umwana cyo kurya kumumesera kumwambika twasanze ari mu buryo bwo gutanga uburere buboneye uburere ntabwo butangwa n'umuntu umwe ahubwo uburere butangwa n'umugabo n'umugore umugabo wanje yumvaga ko umwana ari uwanje ariko ubu iyo ntahari nagiye mu zindi gahunda araza agateka igikoma akagisuka akahoreza abana ndetse n'umwana iyo yananiwe araza akamufata guha bose uburenganzira n'amahirwe bingana ndetse no kwibumbira mu makoperative byabaye umusemburo w'impinduka mu mibereho y'abagabo n'abagore ndetse batinyuka kugana no gukorana n'ibigo by'imari mu rwego rwo kwiteza imbere aho tumaze guhurira muri koperative iterambere ryo riragaragara kubera ko twamaze kuba abahinzi b'umwuga turashobora ku masoko hanze mujya mwumva ibirayi bya Nyaruguru mubona kawunga ku isoko umuhinzi wo muri koperative abe umugabo wa umugore arashora ku isoko akabasha kwiteza imbere abanyamuryango muri koperative ya mbere muhinzi kibeho bakorana n'ibigo by'imari na cyane ko natwe niyo twakusanyije umusaruro tucisha amafaranga yabo tuyacisha ku mabanki iyo mwishyize hamwe nta usigara mwese muba muri ku murongo umwe mukagendera kuri gahunda imwe ugasanga muri uwo musaruro uko dukusanya umusaruro ari ku mugore ari ku mugabo ifaranga rimugeraho ubu dusigaye duhinga tugamije isoko ntabwo tugihinga tuvuga ngo duhingiye kurya turabahinzi bagamije isoko ahubwo tugasagurira igikoni twari tuzi ko ikawa ari iy'umugabo ikawa igenda aho umugabo kubera ko umugabo n'ubundi yari iyiwe
twebwe tukagenda ku yindi myaka yindi hingo ariko igihinga cyika twatuzi ko ari cy'umugabo umushinga sa sitane bogoro wazije rero itwigisha gukunda ikaba noneho turayikunda tukayisasira noneho umugabo nawe abona ko twinjiye muri cya gikorwa cyo kumufasha gukorera kawa cyo kumufasha gukunda ikawa cyo kumufasha gusoroma ikawa nziza yeze neza yaza hano kumunzani akabona amafaranga niyo mpamvu umugore yajijutse yajijuwe nuko twize nk'ikawa yeze nk'uku nguku iki kenewe mu rugo kineho kigirwaho inama ntabwo ngo akiharire ikawa ubu babashije no kwingirira icyizere mu mudugudu ubujinzwe iterambere mu mudugudu ibyo bintu byose mukije cooperative abantu bagiye bagura amatungo bagiye bubaka amazu abandi bagakurungira amazu yabo abandi bakagura amashanyarazi ikindi nuko bose bafite imishinga iciritse byari inyungu bakora natangiye nkoresha imashini nkodesha nishyura ku kwezi nyezejemo hagati nibwo nabonye nyine byo gukomeza gukodesha imashini nta hantu byazangeza narakomeje ndiziga amashyizeho umwete tuza kurasa ku ntego tugabanye amafaranga twagabanye narongeye nguza itsinda ndayongera nigurira mashini yanjye ibigo by'amashuri bijya bimpakazi nkadodera abana iniforme ubwo rero byagiye binteza imbere dutera imbere yamfashije kumva hari ubumenyi bundi nungutse nta gushidikanya ko gukomeza kwimakaza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye bw'abagore n'abagabo bizakomeza kuba umusemburo n'umusingi w'iterambere ry'akarere ndetse nta usigaye inyuma icyo bisaba ni uruhare rwa buri wese mu rwego rwo gukomeza kubaka ubukungu budaheza kandi butagira uwo busiga ndetse abagize umuryango hamwe n'abafatanyabikorwa bagafatanya guharanira ko umuryango ugira ubushobozi bwo gufasha kugera ku iterambere ry'imakazi ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye.